Mbifurije umugoroba mwiza, ubugingo n'impagarike mwese mudukurikira muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Kuri uyu mugoroba nzanye inkuru isa nkaho idasanzwe, nako ntisanzwe kuko bibaho gakeya. Uyu munsi Mwitende Abdul Karim wamamaye nka Buri Kantu, wari usanzwe akorana urwenya na mugenzi we Buri Nguni, yatawe muri yombi azize gufungirana abakobwa baje kumusura. Gusa ibi bikaba hashize iminsi itari myinshi cyane nawe agaragaje yuko aniyega abasore bakora imirimo nk'iyo ngiyo cyangwa se ibikorwa nk'ibyo ngibyo. Ibi tubyita iki? Ngo umugabo mbwa aseka imbohe. Kuri uyu munsi amasitati ya benshi huzuyeho inkuru ivuga yuko Buri Kantu yatawe muri yombi, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga biragoye yuko wascrollinga inshuro zirenze eshatu utaragwa ku ifoto ya Buri Kantu yambaye amapingu ndetse n'uruhara. Bamwe bati ntiyigeze agora ubutabera, n'ubundi yiyogoshesheje imbere. Ibi tubyita iki? Ni inkuru ndende, ni inkuru ibabaje. Abazi iby'amategeko batangiye kuvuga bati iki cyaha nikiramuka kimuhamye ni imyaka 5. Birababaje cyane, umusore w'imyaka idashyitse kuri 30, yewe nubwo yaba ayishyitse, gufunga imyaka 5 ni ikintu gikomeye cyane, byakangiza cyane ibijyanye n'urwenya yakoraga, byanashegesha cyane team ye na mugenzi we Buri Nguni, ndetse bikaba bishobora no gutuma bazima bakava muri showbiz. Biragoye cyane. Yewe, niba nawe ukunda Buri Kantu na Buri Nguni, ujye ureba neza, urebe rero aba afite muri biriya biganiro, bibaze aramutse avuyemo Buri Nguni yasigara ati. Ni ibibazo bikomeye cyane, ni inkuru ibabaje. Abashoboye gusenga mu musengeri, ariko nanone abashoboye kujya inama muzimugire mu gihe muzongera kugira amahirwe yo kumubona, ntabara mbere y'imyaka 5 cyangwa se igihe ashobora gukurirwaho ibi bihano byose turi kubona, igihe amategeko ashobora gusanga arengana cyangwa se agakatirwa igifungo gisubitse. Ni ibintu bibabaje cyane. Basore namwe nkumi, mwirinde ibibazo. Ku masitati ya benshi murabisangaho, ku mbuga nkoranyambaga nk'uko nabigarutseho nabwo murabisangaho. Gusa biteye ubwoba cyane. Reka no kuvuga byinshi, reka mbashimire mwese tubanye muri video. Ntiwibagirwe gukanda subscribe ndetse n'akayogera kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi. Nyarukira muri comments ubaze ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi. Dore muri video itaha.